seconds. What's one at a time? Wait. Hit the form up. Set. Thank you.
30-40. Yes.
team. Go baby. I
Game, Angola. Two games all, first set. Thank you.
3:30. Bem jogado, vamos lá, mantém o mesmo grupo. Sem pressão, amor.
force, come là, bonne force. Davis Cup rero iri gukinwa na kuri Kigali Ecology Club turi ku mukino wa mbere uri guhuza ikipe y'u Rwanda na Mozambique akaba ari na Angola akaba rero ari Junior akiza umwami wongeye guhabwa gukina match ya mbere arimo akina na Zidario Kitomina umunyangora nyuma yaho haraza gukurikiraho umukino uza guhuza Ernesto Abi ya mbere nimero ya mbere y'u Rwanda uza gukina na Chris Lucano Ande we akaba ari umunyangora ufite n'ubwenegihugu bw'Ubudage uri buze kuba akina uyu mukino ku munsi w'ejo byoroshye kuri Ernesto kuko byasabye iminota ageze kuri 50 ngo arangize match nubwo kuri Gapuri we byabaye nkaho bitinda cyane ko byasabye hafi amasaha agera kuri abiri ese nyuma yuko ku munsi w'ejo atakaje seti ya mbere uyu munsi araza kongera gutakaza seti ya mbere yikamate ntekereza ko nibyo bitegerejwe ni umunsi wa kabiri wa Davis Cup uri gukinirwa no kuri ni groupe ya kane iri gukinirwa no muri IPRC ya Kigali ubwo ku yindi mikino rero iri kuba ni uko ikipe ya Kenya ikina na Botswana naho ikipe ya Ghana ikine na Cameroon mu itsinda rimwe n'u Rwanda Mozambique irakina Nigeria urebye kugeza ubu icyo u Rwanda rusabwa uyu munsi rurasabwa gutsinda izi match rufite ubundi bakahita bizera kuzakina imikino ya kimwe imikino ya nyuma kuko Mozambique ejo yaratsinzwe Angola iratsindwa gutsinda uyu munsi yaba ari igisobanuro cy'uko umukino wahuza u Rwanda na Nigeria wo ku munsi w'ejo waba ari umunsi wo kureba ninde uwa mbere mu itsinda B ry'u Rwanda akazahura na mukandaza kubabwira foruma y'iri rushanwa ukuntu iteye kuko ni foruma itandukanye n'iya Bridging King Cup duheruka gusoza mu minsi yakize Zidario Kitomina akaba kugeza ubu ngubu ariwe ufite J afite amanota 43 mu gihe cyoze J n'eshatu kuri eshatu Dario Kitomina kuri eshatu za Kizumwami Junior Gapuri ntekereza ko biraza gusaba Didone kumuha kongera kujya gusubira mu mibare kuko kimwe ku munsi w'ejo nabwo yatakaje seti ya mbere ariko nyuma aza kwikamata acyari opusiyo acyari amahirwe yo kuza kuva inyuma niwe ko nabyita kuko kugeza ubu ngubu urebye minota ya J game enye kuri eshatu minota 33 ikigaragara cyo nuko niba Junior aje kubonamo seti iyi nayo iraza kujya mu hafi mu masaha abiri
fifth rap junior presidario. Junior kuri Zidario umenye mizo kuri akiza umwami Junior ko yashaka iyi game kugira ngo niwe bize kuba game enye kurenye ya Gapuri ije enye kuri enye unako ari umukino usa nkaho uza kuba nk'uwejo naho umukino uza gukomera seti ya mbere bisa gusaba imbaraga z'abafana aho ku munsi w'ejo kugira ngo turebe niba seti ya kabiri yaboneka ndetse n'iya gatatu kugira ngo nibura u Rwanda rurare rumenye uko ruzakina imikino kimwe cya kabiri kirangiza Fifteen Love Junior Zidario. Reka babwire yo foruma izakurikizwa nk'uko mubizi muri group 4 hazazamuka amakipe abiri amanuke andi amakipe abiri. Uko rero bimeze nuko ikipe izaba yabaye ya mbere mu itsinda A izakina n'iyabaye ya kabiri mu itsinda B yabaye ya mbere mu itsinda A ikine n'iya kabiri mu itsinda B. Igisobanuro kirimo ni uko kubihuza ni ukugira ngo aboneke amakipe abiri nyine azajya muri gurupe ya gatatu. Ntabwo izaba zatsinze ntabwo zo zizahura kugira ngo aboneke umushampiyo, bivuze ko n'irushanwa rizasigara rifite abashampiyo babiri. Ibyo bizaba kandi ku makipe azaba abaye aya gatatu n'aya kane, uko iyo mu itsinda A izakina n'iyo mu itsinda n'iya kabiri mu itsinda ya gatatu mu itsinda A izakina n'iya kane mu itsinda B. Yabaye iya gatatu mu itsinda imitsinda bagende bakuruwaza ebyiri zizatsindwa zihita zisanga zigiye muri gurupe ya gatanu. So ngibyo rero bivuze ko foroma ntabwo imeze nk'iya Bridgin. Impamvu Bridgin habayeho guhuza ikipe ya mbere mu itsinda A n'iya kabiri n'iya mbere mu itsinda B bagakina gutyo ni uko hagombaga kuzamuka ikipe imwe, bityo rero hagomba kuboneka umushaka kuko rero hazaboneka amakipe abiri. Niyo mpamvu haza kubaho gukuruwaza nka byonde tumenyere muri football, aho muri kimwe cya kabiri ikipe ya mbere cyane iya kabiri ya mbere cyane iya kabiri, ariko ahangaha izatsinda zombi zihita zijya muri gurupe ya gatatu. Out.
Iro ni mikino muri gukurikira kuri Magic Sport TV ndetse mukanikurikira kuri YouTube channel ya Televiziyo Rwanda akaba ariho muri gukurikira uyu mukino n'undi guhuza ikipe y'igihugu ya y'u Rwanda ndetse na Angola ni 4:30 turi muri je ya 9 hagati ya Junior ndetse na Zidari. Je ya gatano kuri Zidario kurenye za Junior navuga ko uza ku mukino ukomeye ko kugeza ngo ikirimo nuko bagomba gukina nibura Zidario agomba gutsinda ije ikurikiyeho bitakunda bwekaze kujya mu tie break chance mu muri football umuntu ajyanye na za penalty aho bakina amanota utsinda inota bakabara so reka tugeze turebe ese je ya gatanu ya ubwo ni ya cumi je ya cumi iraza kumeza ute ino seti ya mbere umwanya kuri Gapuri ntekereza ko mu kanya cyane cyane muri seti ya kabiri aza gukenera abafana by'umwihariko no ku munsi w'ejo yatakaje seti ya mbere ariko sinzi niba iminsi ibiri gusa Go!
Forty Love Zedario Kuri Junior. Fourth, 15. Avantage Junior. Rero arije eshanu kuri eshanu bivuze ko kugira ngo ino seti ize kuboneka nuko umwe muri abanga baze kuba afite nibura je zirindwi. In it up. Birashoboka ko muri Angola kirimo yaho igihe turimo kidashyushye kuko ndabona Zidario umwanya munini wo kwihanagura uhari gusa birashyari mu gitondo niba Zidario aza gukina rero niba aza gukina ntabwo ari buza guhabwa gukina match ya double kozi wa masaha saa saba saa munani kandi hano navuga ko ubushyuhe buba bwamaze kuzamuka bitandukanye n'aya masaha nubwo hari agaragara izuba ariko hari ubuhehere urimo urabwumva hano ku kibuga so ntekereza ko umuhungu w'i Rwanda afite akazi gakomeye cyane niba junior kugaruka rero ntabwo ashoboye kwita yiruka agaruka vuba ngo ajye mu murongo ahita akina n'umupira ko yawugaruye junior arawugarura ariko kugaruka mu mwanya mwiza wo kuba yakina umupira ntabwo byamukundiye
Ambasaderi wa Mozambique rero akaba ageze hano mu Rwanda ageze hano muri Kigali Quality Club akaba hasanze ndetse na ambasaderi w'umukana wa Angola nawe waje kwandika kimwe nkuko byageze muri Kigali Cup abayobozi bombi abageze bateranye mu kipe yabo babaye nabo ku munsi wa nubwo rezitazita bafundiye ariko barabaye rero ambasaderi wa Mozambique ndetse na Angola bakaba bamaze gusesekana kugira ngo bashe gushyira amakipe yabo no kuganira ntabwo babiguye kuko bavuga urimi rwo ka Cristiano Ronaldo Gezureo match zambere zamaze kurangira na match zamaze kurangira hasigaye mu match ebyiri zonyine harimo iyi match y'u Rwanda na Angola ndetse na match ya Ghana na Cameroon match iri guhuza umunyaga na Isaac Kamati ndetse na Boris Kamdem Junior akaba abonye je ya gatandatu je ivuye kure cyane je y'abafana kuko bisabye imbaraga z'abafana kuko support yatangiye kwenga kuko byasanzwe basanzwe ko kwifasha umunyangura Sidario bitaza koroha bityo mukanyonye ko amashyari menshi cyane hano muri Kigali Ecologist Club Junior arasabwa gutsinda ije ubundi agatwara set ya mbere Eshanju za izabaye nziza rero kuri Gapuri kugira ngo atware iyi set mu gihe cyo Angola yabona set ya gatandatu bakaba bahita bakina tie break Love Junior tangiye kuza Are Junior Tati Love Zidario akaba set ya mbere guhumura kwa Junior
allez allez Gapuri, forte love. Inota rimwe gusa seti ya mbere kaboneka kuri Junior. Oh, 4-15. Isaha yebura iminota itatu kugira ngo yuzure seti imwe itwaye isaha. Mezeka wahungu baza kutirinda amasaha atatu. Ale ale set rero ikaba ibonetse hano hagati ya Hakizumwami Junior ndetse na Zidalio na Stadio Kitomina akaba rero set ya mbere rero imaze kwa bisabye rero umu hafi isaha yose kugira ngo set ya mbere igisigaye niki rero tugiye kujya muri set ya kabiri ubwo byaba byiza cyane ariko Hakizumwami Junior Gapuri ayitwaye ubundi umukino ukaburangira byagitagina gutyo biraza gusaba ko nyine yaza ko set ebyiri kugira ngo nibura tugire des set ganye kuko kugira ngo utsinde umukino ugomba kuba ufite set ebyiri watsinze reka dufate akaruhuko gatoya iminota mikeya tuze muri set ya kabiri mu kanya.
Love 15. Here, please. Violation warning Angola. Thank you.
Good
Bye.
Start 15 umwanya mwiza kuri Junior yabonye gukina umupira ariko Zidari amwime kibuga bituma umupira utera muri muri file 15 tuzya buri minota mikeya turacyari mu mukino wa mbere birasa nk'aho ibindi bibuga byo bamaze gutangira umukino wa kabiri ndetse banageze kure ibi ni igisobanuro cy'uko nyine umukino wa Zidari yitwa bira agomba gukina neza cyane kuri file ariko ahotera muri file navuga ko uko umukino tuza ku munsi w'ejo nk'umukino watinze kurusha mu mikino mu bihugu byose ni umukino uza bwa ikipe y'igihugu ya Kenya ndetse n'ikipe y'igihugu ya Ghana ubwo igisigaye ni ukuza kureba uburyo Enesi uza kwitwara ku mukino wa kabiri je ya kane ya Junior kuri imwe ya Zidario iseti yahumuye babwire ko rero ahangaha muri Coupe Davis group ya gata ya kane iri gukinwa hazazamuka amakipe abiri akazajya muri groupe ya gatatu amakipe abiri azamuka azaboneka te ni ukuvuga ngo ikipe izaba yaba iya mbere mu itsinda A izakina n'iyaba iya kabiri mu itsinda B yabaye iya mbere mu itsinda B ikina iya kabiri mu itsinda A abazatsinda bombi bazaba babaye abashampiyona b'iyi Davis Cup uyikorera mu Rwanda kuko nta mukino finale uzaba niko nabyita hagati y'izo zatsinze kuko izo zibonye itike yo kujya muri groupe ya gatatu ikipe ya gatatu
muri A izakina n'ikipe ya kane muri B, ya gatatu muri B ikeni ya kane muri A. Amakipe azatsindwa ayangaya rero azahita amanuka ajye muri groupe ya gatanu. Kugeza ubu ngubu groupe ya gatanu yo ikaba itegerejwe imikino yabo ikazabera, imikino yabo ikazabera muri Congo Kinshasa. Imikino yiganjemo umukino yiganjemo ibihugu byinshi bya hano muri kano karere kacu. Mukandaza ngaruka kuri iyo mikino izabera Kinshasa yo muri groupe ya gatanu. Bibutsa ko impamvu byagenze gutya ni uko habayeho gutandukanya Afurika ndetse n'Uburayi. Ubundi wasangaga bavuga ko ari combination ya Afurika ndetse na n'Uburayi, ariko ingaruka byagiye bigira byinshi ni uko ibihugu byinshi bitagiye bibasha kwitabira imikino yaberaga ku mugabane w'Uburayi, harimo ibibazo by'ingendo n'ibindi bitandukanye. Bityo rero haje gufatwa icyemezo cy'uko iyi mikino yajya ibera muri Afurika nyinshi. Nk'ubu groupe ya gatanu nababwiraga imikino ya imikino nibyo imikino yabereye muri Kinshasa kuva ku itariki ya 24 kugera kuri 24 z'ukwezi kwa gatatu. Mukanda babwira amakipe yazamutse. Love. Fifteen all. Junior rero ntabwo abashije kurenza umupira sitari yari amaze kumujugunya. Junior. Umukino wa tennis rero abatoza ntabwo ubusanzwe ari abantu bagaragara mu kibuga, uretse icyo bita ngo ni team competition nk'uko bari gukina za Billie Davis Cup. Umutoza aba yicaye iruhande rw'umukinnyi, ariko mu mikino nka za Roland Garros ndetse na za Wimbledon ho akaba abatoza bari hejuru muri stade, ariko nta communication navuga ngo nyayo ibihari uretse guhana ibimenyetso. Thank you.
30 all. Kwa shina ya sagu mpirungi kujango ahitarangi zino match. Umukino rero wahuzaga u Rwanda ndetse na Mozambique binyuze kuri Kizumwami Junior ndetse na Zidario kaba usoje Kizumwami Junior yarabonye atsinze umukino kugeza rero kaba ari intsinzi enye z'u Rwanda ku mikino ine bamaze gukina mu kanya minota 20 gusa u Rwanda